menya mutagatifu, menya mutagatifu Maria Goretti, umukobwa wahowe Imana. Mutagatifu Maria Goretti akomoka mu gihugu cy'Ubutaliyani. Izina rye ry'ubukristu ni Maria, naho Goretti rikaba izina yiswe n'ababyeyi be, ari naryo zina ry'umuryango. Goretti ni izina ryakomotse ku izina bwite Gregorene, risobanura kuba maso. Se yapfuye akiri muto, nyina akomeza kurira wenyine abana musigiye. Bari abakene cyane, bitungiwe gusa n'isuka. Maria Goretti akaba umwana ushirutse ubute, agakunda gufasha nyina mu mirima. Mu kigero cy'imyaka 12 amaze guhabwa ukaristiya ya mbere, nibwo umwana w'umukobwa yiyemeje kuzira ubusugi bwe aho guhemukira Imana. Ubwo hari mu mwaka w'1992. Umusore Alexander Seneri w'imyaka 18 bari baturanye ndetse ari n'inshuti, yakunze kujya mwinginga cyane ngo amukoreshe ingeso mbi. Maria Goretti akabyanga, yabonye bimurambiye yiyemeza kumubwiza ukuri. Aramubwira ati, muvandimwe Alexandre, nibishaka bidutanye, menya rwose ko ntashobora gucumura ku Mana, kuko ari njye, ari nawe, twese Imana yazaturuha mu muriro w'iteka. Uwo munsi cyakora Alexandre yari yaje yabishe asa n'umusazi. Akimara kumubwira atyo, uburakari buramwegura, nuko ako kanya asingira icyuma gicyaye cyane, akimujombaguza umubiri wose. Maria Goretti yaraye mu bitaro ijoro rimwe, bukeye araca. Mbere yo kuvamo umwuka yaravuze ati, kubera urukundo nkunda Kristo, Alexandre ndamubabariye, ndetse nifuza kuzicarana nawe muri paradizo. Alexandre yagiye kwihisha kubera ubwoba bwinshi. Aho afatiwe akatirwa imyaka myinshi, arafungwa. Afunguwe yahisemo kujya kwibera mu kigo cy'abamonaki, ashaka gutanga impongano ku Mana kubera icyaha gikomeye yakoze. Mu mwaka w'1950 nibwo Papa Pio wa 12 yashyize Maria Goretti mu rwego rw'abatagatifu. Nyina wa Maria Goretti yatumiwe i Roma mu birori by'umwana we mutagatifu. Mutagatifu Maria Goretti, Kiliziya Katolike imwizihiza ku itariki 6 Nyakanga buri mwaka. Menya umutagatifu. Menya umutagatifu ni ikiganiro utegurirwa kandi ukakigezwaho nanjye, ngira abakunzi Jean de Dieu. Ndabashimiye, mugire ibihe byiza.